Uko niko kuri nkubwiye. Ibindi biri imbere di. Nari burasanga twavuye aho ngaho muri saro abashyitsi baba naho bicara mutekane. Na kibazo. Nari. Sana kibazo. Kuba yarampisemo. Nago yarayobeye ko Kalisa afite amafaranga. Kalisa afite amafaranga ndabyemera. Ariko ushobora kuba ufite amafaranga udafite igikundiro. Dewo udafite amafaranga ariko nkagira igikundiro. Ubu uzumva kugeza na ryari koko? Uzumva kugeza na ryari ubu ngubu? Ubu ngubu kumva byane. Ngomba guhemukira wowe Matayo. Kubyenze kandi afite kuri gitambo. Baba. Wowe Matayo muzarera. Kamwe gahinda. Sechibi wey. Arine hagarara sha. Ako sinakumva. Ntakumva. Umwana mutwaye. Umujyanye. Ugiye kumujyanye. Ahora se va a ir a la casa. ¿Cómo mamá? Mamá, ¿qué? Arine. Mamá, ¿qué? ¿Cómo se va a ir a la casa? ¿Ya ya ya ya? Allo? Vafa? Calame. Amakuru mezo te? Mezo mezo. Uri gukora iki? Uri mu rugo? Yego. Ntabwo uri mu rugo? Uri mu rugo? None se amakuru ya bebe? Ndabuka meze neza. Ni meza arakomeye. Ari hehe se ngo numve byibuze uko gaseka cyangwa karira? Ari mu cyumba araryamye? Urisha ugiye mu cyumba wamubonamo? Araryamye. Umva. Arine mufasha muhetse mu mugongo. Arine ndamufashe rwose. Hari ukuntu nkabonye nkakurikira garo gaho. Turi ahantu mu gakarita kayira kamanuka. Namufashe. Oya, umura wiza bwo wembwira nkamuzane direct. Wikwirushye umva cyakora umutaga kubita karaba karakuroze. Ok, sawa sawa. Ubundi rusibi aho ruzanye wabyumvise? Ari wowe ntabwo wantanze muri Kigali. Ntabwo wambeshye. Ikigali ndayizi, ndayizi cyane. Urumva? Hano uturuka iryo hirya ukaza ugakora amabara yawe hanyuma ngo njye wumbeshe uryarye. Ntabwo bishoboka. Narumbeshe se? Umwana ari kurira akeneye ibere. Tuzamuka vuba. Ndaguteza uriya mugabo? Umugabo namuguteza yangira ateze. Ntabwo uri umuyobozi ra? Ntabwo uri umuyobozi? Umwana yangira ateze. Oya, ni birebire muze mwihorere. Erega Kretesi, uriya
hari ibintu ngemba ndi kubona nkabona bitangiye gufata urundi rwego. Hari ibintu ndi kubona nkabona biri kugenda bifata indi ntera mu bundi buryo. Pasi ubwo yatangiye kujya agukubita akagukubita urushyi mubyara wawe bivuga ko Pasi arashyigikiwe. Nugire ngo Pasi ubwe ashora kwifatanga gukubita urushyi nta muntu cyangwa se nta bantu bamushyigikiye bo mu miryango yanyu. Urumva uko uriya musirikare musaza wawe ngiye yahari ijambo yigeze kumubwira ngewe ndi kumva turyamye aramubwira ati wowe uje ugira ute umukosora mu gihe akoze amakosa ati kandi igiye nikigira ngewe nzaza nkwereke. Urumva none zuribwira ko Pasi ashobora kwifata ngo gukubita urushyi urumva yatinyuka arashyigikiwe. Ubwo rero nge natekereje nk'umuntu ureba kure nk'umuntu uzi ubwenge ndavuga nti ibi bintu ahantu bigeze reka ngewe sheri urabizi ko ndagukunda na nubwo mba nshaka kuko umvira iruhande ariko aho bigeze nanjye kureba imbere reka ngewe nshaka ukuntu mva ahangaha njye kwa Faust. Urumva niyo nahamara ukwezi kumwe ariko ndeba ngo ubundi bimeze bite atekereje tani ko ndi kubibona ugenda ujya ugenda ujya he naho uzajya uzaguma hano ahubwo Pasi ikintu ngiye kumukorera ngiye kumwigira indi mitwe ngiye kumwigaho. Wari uzi ko wowe wowe ubwawe hano ni wawe pe ako nta bushobozi nta n'uburenganzira ufite bwo kwirukana Pasi nkurikije ukuntu inzu se sibyo yishyura nyimusizamo se nkajya hano kitse ukoresheje uwo mutwe ariko nkurikije ukuntu Pasi ashyigikiwe nabo mu muryango wawe ahubwo wagira ngo ibintu byose Pasi ari gukora nibo bari kubimubwira akaba noneho anashyigikiwe na nande ashyigikiwe na Kalisa sibyanga amafaranga ari kumuhana ari cyari ngende kubona n'abangiye ho gatoya tukabanza tukareba aho bintu biri kwerekeza ntago wanjye kure kuko ungiye kure nigo rwa rupfu rwa kabiri waba unkoreye wabunyishe wabuneye icyuma mu mutima ngo se wabuge uru rugamba ko ndimo kururwana basi byancanga nkakwegera ukangira niyo nama none ubu ngubu wabugiye hehe koko wabugiye uvugishije ukuri niba uri kwitegereza neza ibi bintu urabona urukundo rwanjye nawe uburyo abantu bari kururwanya amaherezo yarwo ntayahe koko amaherezo y'inzira burya ni mu nzu amaherezo y'inzira ni mu nzu nta uzareba ifasha urugendo ugiye uragenda ukajya iyo ujya ariko amaherezo yanzira kugaruka kugeza mu nzu rero reka tubihe igihe sibyo sheri reka tubihe igihe ariko nge ndi kubona ndi mu mazi abira ubwo ibi bintu birimo n'abasirikare oya ndumva ntangiye kugira ute kugira mu bwoba Faust we twari twamwigiye umutwe we rwose turi kuvuga ati uyu nguyu tuzamurusha ubwenge bw'abantu babiri ugomba byanze bikunze gukora kurusha ubwe ariko noneho ndabona umva uru rukundo rwanjye nawe uzi ko ari ubwa mbere mbonye abantu bakundana akabura n'umuntu n'umwe ubashyigikiye she ariko bakadushyigikiye nuko nawe turabibwira reba nk'uyu munsi nande mu gikoni netse nagiye kumva numva telefone iramuhamagaye nimero yari nshyashya arangije arambaza ngo ndihe nabwo ngo ndi mu gikoni uri gukora iki ndatetse umwana ari hehe umwana ari mu cyumba araryamye ti umwana arateka ni diego buri shuwa neza ko umwana aryamye diego arambwira ngo muye narine ngahetse umwana wawe kandi yambaye neza sinzi ahantu amujyanye nahise ngwa mukamba none ndagira ngo
umbariza line ikintu ashakira ku mwana wanje n'ikintu anchaka umfashe obwa mumpadeze chaka kumenya icyari cyo kuyafata umwana wanje akamukura mu burira akamuheka agafata ibyangombwa bye byose akabijyana ngiyewe ndumva byancanze niyo jana ramujyanye cyangwa we nse baba karame utekereza se ko Aline yaragambire kumugirira nabi ngiyewe nago mbizi Aline bitewe n'ukuntu tuziranye hano muri uru rugo yanabikora nge nawe nago tubanye neza mu muvandimwe shaka kumumbariza ikintu nashaka ku mwana wanje ariko subone mbasi Aline ko yari umuvandimwe wawe kumwabanaga neza ubundi byaje guhinduka bite nge nago nzi ikintu cyamuhinduye ko rwangwa kwanga rwavuye he nabyo nzi pe nago mbizi niba ruko nabyeye batarabyara niba ruko byagenze gute nge sinabimenya nge nabyo nzi siko wagira ngo muri abaceba neza neza siko muhanganye nk'abantu musangiye umugabo ariko rero aba yakoze amakosa aba yakoze ibyo yaba yarengereye cyane ibyo byambabaje cyane ndimo ndatekereza ikintu yarakorewe ndanganetse mu gikoni niyamugusaba ntiyakubwira ngo reka muheke ngende reka da nahamagawe n'umuntu nazi nanjye niba ruko bimeze rero ugomba kuba hafi y'umwana wawe wumvise ariko nawe ugomba kuba imfashamo ukambariza muramuza wanjye nzabimubaza ku mwana nzabimubaza ariko nawe rero niba umwuka mubi uhari hagati yawe nawe ugomba kumenya uko ucunga umwana wawe birumvikana sibyo yego kuko ntago byumvikana byaba bigeze bi bitangiye gufata indi ntera rero Nacyo nzi panarine ibi bintu ngomba kubyinjiramo nkamenya impamvu yabyo kuko ntabwo nibaza ukuntu muvandimwe wawe mwabanaga neza nta kibazo mufitanye ukuntu hagati yawe nawe haje kuzamuka mu rwango rumeze buke bituruka kuki ibintu byo wowe ntabwo bigutera kwibaza ndabitekereza ariko simbasha gukurira igisubizo cyabyo ubona byaratangiye bite bose nabona uko mbikubwira nange nabibonye gutyo uzi n'ikindi ndaza kuza kumubaza niki kizamara Sara gahinda ndifuza kubona Sara yishimye ninde muntu ko kuzamara Sara gahinda koko bakunzi ba filime nyarwanda tubazaniye filime nshya yitwa Ishyari Sara ufite ubumuga bwo kutabona yakunzwe na Jacques nyuma yuko amuhaye ubufasha none impanga ya Yvette nawe yatangiye gukunda Jacques cyane none nitwa Jacques mwe babita bande nyamara Jacques we yihitiyemo Sara Oh Sara. Sara. Imani ku mugisha pe. Iyo naza kubona aya mazi no gupfa nari gupfa. Ese bizagenda bite ko Yvette yarahiye ko agomba kumwegukana? Nanjye ndagukumbuye uzaza kundeba. Kandi sigaye ubeshye niba ari ibyo ngibyo sinzongera kukubona kuri telefone yanjye. Zaramubwira kugura telefone yawe. Birashoboka ko Jacques ashobora kuba akunda Sara. Umukobwa utabona nzakora uko nshoboye kose abo wanjye. Ntucikwe n'iyi filime iri guca kuri Big Family TV.